ibintu ntabwo byoroshye rero, twahereye kera tubabwira duti nyamara ibi bintu bizagorana kugira ngo Kagame akure ingabo ze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu dufite amakuru avuga ko mu ngabo zirimo MONUSCO mu ziri Goma mu zagiye guhagararira igikorwa cyo gusubiza abarwanyi mu buzima busanzwe, kubambura intwaro, kubashyira mu nkambi, kirimo kizamo agatotsi bitewe n'ibintu ngiye kuvugira aha ngaha. Naravuze nti ufashe FRDC irimo RDF mu ishami rya MINUSCA, ugafata FRDC irimo mixage na brassage n'iyo MONUSCO mbabwiye irimo MINUSCA, murambabaraho gatoya, ukajya kubabwira ngo ibyo byiciro uko ari bibiri bagende babwire M23 nayo irimo RDF ngo nibarekure umujyi wa Goma. Ibyo bintu byashoboka? Akaba aribyo bintu rogiye gusobanura aha ngaha kugira ngo twese tubyumveho. Icyo kiganiro naragikoze. Ubu noneho hari amakuru ari kuvuga ko M23 cyangwa se RDF yirukanye umwe mu baofisiye batatu bari boherejwe w'ipeti ryo ku rwego rwo hejuru, mu rwego rw'ikintu guverinoma ya Kongo itashatse gusobanura. Biravugwa ko Kinshasa yavuze ko mu ofisiye batatu bari boherejwe Igoma guhagararira agahenge gahoraho no guhagararira igikorwa cyo gusubiza mu buzima busanzwe inyeshyamba, kuzidezaruma no kuzishyira mu nkambi, cyajemo agatotsi nyuma yo kwirukanwa k'uyu mwofisi. Abantu bamwe baravuga bati ashobora kuba ari umuntu wari ubangamiye ko abantu barya ruswa kugira ngo kiriya kintu cya MONUSCO kigume hariya. Hepfo rero barimo baratubwira bati Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibinyujije kuri Minisitiri wa Defense wungirije, bikaba byavugiye aho bita Kanyamakasese, ahari habereye inama yahuje abaminisitiri ku rwego rw'igihugu. Atangaza ko umufisiye mu bari bohereje yirukanwe, ariko nta yindi justification bigeze batanga. Ibi bintu rero tukabona ko ari uburyo bwo gukereza ko FDLR ishobora kumanuka Igoma cyangwa se ishobora kwijyana muri MONUSCO bitewe n'uko hazaba haburamo elema mu zashyizwe hariya na guverinoma ya Kongo, cyangwa se hakaguma guhoraho ubwo buryo bwo kwirukana abantu badashaka kuburya amafaranga, kubera ko bigaragara ko hari ukuntu bashaka kubigenza. Abantu bajyanywe hariya bakahabwa amafaranga kugira ngo bakomeze bakerereze kino kintu cyo kuba iriya FDLR yataha. Uwo muntu mubona nashyizeho akazeru gatukura muri abo bofisiye niwe wirukanwe. Iki rero kikaba ari ikintu gikomeye cyane cyabaye uyu munsi tariki ya mbere z'ukwezi kwa munani 2026. Tukavuga duti rero kiganiro cyo Rwanda babwira nti iriya MONUSCO iri hariya ishobora kuzahabwa amafaranga cyangwa se ikagendera mu nyungu za Kigali mu rwego rwo kugabanya Kivu cyangwa yo gutanga igihugu. Ngibi bijemo agatose kuvuga abaturiye mu ofisiye nitumushaka, ubezo naho bazongera kuvuga abaturiye mu ofisiye nitumushaka, bizarangire igihugu kigabanyijwemo kabiri. Cyane cyane ko ejo nakoze ikiganiro nababwira nti Kagame arimo ararwana areba ko byazagira umwaka utaha igihe b'abademokarate bamushyigikiye bazasubirira ku butegetsi bakongera bakamufasha mu gihe Trump yaba arimo agenda bigura intege. Akaba ariho hantu rero abantu bagombye gukoresha ubushobozi bafite nka Kongo iri mu kanama k'umutekano nk'umuyobozi, n'u Burundi bwatewe n'u Rwanda runyuze muri Kongo nk'umuntu uyoboye Afurika yunze ubumwe, mukareba uburyo mwikiza iyi ntambara hakoreshejwe ingufu z'abanyafurika. Ubushe narabwiye n'abandi bagiye muri Somalia, bajya za Ethiopia, bajya muri za Eritrea,
barabanuka bikubita muri Sudani, baraza Kampala, baraza bikubita Kenya. Nyaboneka kuki mwebwe mutazamuka ngo mujye za Mali, mujye za Burkina Faso, mujye za Nigeria, ko mwumva abandi basubiye ku nkomoko. Reka tuvuge uko nguko, abandi mutegereje iki? Ubwo ni ubutumwa kuri rubanda rw'akarere k'ibiyaga bigari no ku bayobozi bacu. Mutegereje iki ko mureba uko intambara yaje, katari ibintu byo guhisha? No kuri teleko babahafatira abo bantu. Rubanda mu karere mutegereje iki? Abayobozi mutegereje iki? Ko ubutaka muzi ko ari ubwa kavukire. Abo bantu ko barimo baza bashaka kutunyaga nk'uko mubibona. Mutegereje iki ngo mujye gusaba inkunga? Ko ku ruhande rumwe mubona rubanda ari iyoboye Afurika yunze ubumwe, ku rundi ruhande rubanda ikaba ari ifite ijambo mu kanama k'umutekano. Harabura iki? Kugeza ubwo abantu bita abarebere bashobora kwirukana ingabo y'igihugu bayikuye mu kanama, bayikuye muri MONUSCO yashyizweho na Organisation des Nations Unies, umuntu agahaguruka akagenda. Ese twavuga ko Abanyafurika, sinzi ukuntu twabivuga, ariko ni ibintu byo guhongera tugasubiraho tukareba. Ni n'ibintu byo gusaba cyane, kubera ko ari uko nguko bigomba kujya bigenda, ntaho twaba turimo twerekeza. Ngayo nguko rero bikaba byatangajwe na Minisiteri ya Defense yungirije, bikaba byatangajwe na guverinoma ya Kongo ko uwo muntu ngo yirukanwe, ariko ku kintu kitavuzwe. Nuvuga ko iyo haza kuba hari amakosa yakoze, iyi M23 yavuze ko hari ruswa yariye kugira ngo agire ibyo yangiza, ariko bavuze ngo ntibamushaka gusa. Nuvuga ko harimo gukora ruswa kugira ngo ejo bundi iyo minsi yicume, cyangwa se hagiri ibindi bintu by'amadega bikorwa bishobora kubangamira umutekano, cyageze habone ku buryo bwa infiltration nshyashya zo gufata ibindi bice hakoreshejwe MONUSCO. Narababwiye ntiriya MONUSCO izagenda iguma hariya, niko izagenda yicubikaza ku kibuga cya Kavumu, bakavuga bati nta muntu urasa umuryango w'abibumbye, noneho ikazafasilita uburyo bwo kugikora patrouille, izanye za mashini zayo zo kumenya amapozisiyo y'ayo Wazalendo ari, amapozisiyo y'igisirikare cy'u Burundi ari, FRDC nayo ikayibifashamo, kubera ko tuzi ko abategeka FRDC ari nabo batanga ayo makuru, nabo batanga intwaro kuri M23. None ugasanga icyari Uvira, icyari he hose harafashwe binyuze muri ibi bintu batuzaniye bya Nations Unies, ngo diseserufe turimo ibintu byo kutarasa umwanzi, ngo tutegereje ko ngo Amerika ari izaza karasa. Ni ibintu bibabaje cyane, kandi ni ibintu byo kubwira Abanyafurika ko twagombye gukanura, kuko abazungu bakoresha amategeko batuzaniye, bagakoresha n'abayobozi bacu rimwe na rimwe. Ntimunyumve nabi, ariko ugasanga ibintu tubigendeyemo nk'abaturage. Ngayo nguko byagenze ku rwego rwa Goma mu cyo bise verification ya CCRF, mu rwego rwo kugira ngo ingabo za Kagame zishyire hasi, nyuma y'uko FDLR yemeye ko nayo ishaka gushyira hasi. Voilà. Nyuma rero y'ibi byose haravugwa itangwa rya mine ya Rubaya, nyuma y'uko u Rwanda ruvuze ko rudashobora kuva cyangwa se rudashobora kwakira FDLR. Bavuze ko ngo FDLR ari abayobozi bose b'abahutu, cyangwa se ari opposition yose ya rubanda iri hanze, igomba gutabwa muri yombi ikoherezwa i Kigali. Nuvuga ngo muri opposition batanze, ngo batanzemo n'umwana wa Habyarimana, ngo nawe ngo n'umuntu ugize ngo FDLR. Ngaho umunyumvire, ari byo aricyo tuvuga duti, nyaboneka abantu mwasanzwe mu Rwanda kavukire cyane cyane. Nkunda kubabwira nti intero yacu hano kuri Cana Ibirindiro TV nigira gakondo, gira ubutaka, umusoro kurwe ku butaka bw'abasogokuru n'abasogokuruza bacu. Mumenyane, murumva ko umuntu ibintu byabaye ari umwana,
barimo baramwita FDLR ubu ngubu kubera iki? Ni ukubera ko adashobora gukora ibyo bo bashaka, kutumva ibintu nkabo, akavuga ati ngiye nshobora gukora ibyanjye. Nk'ibi birindiro mba nibugirira kuri cano nkavuga nti ibi bintu no mukora ntabwo ari byo. Hari abajya bambwira ngo ni igitera hamwe, abandi ngo ni FDLR, abandi ngo ni ikigarasha, ariko twebwe twarabyakiriye kubera ko twihanaguye igihe twicirwa ababyeyi, tukabura naho turirira, tukabura n'uwo turirira, tugakurura muri izo kondisiyo. Akaba ari nayo mpamvu ababikoze bagize ngo byararangiye, none bikaba aribwo bigitangira. N'abana twabyaye tuzabibabwira ko abantu babiciye bazi sekuru bagaramye i Kigali, sekumusa. Aha rero tukavuga duti iyi mino ya Rubaya aho bigiye kwerekera, birerekera ku ntambara hagati ya Trump na Perezida Kagame. Barasangira nka kumwe nanga yavuze ati ibihano baduha Basomba Kayango, ibihano baduha turabigura burya, ati bahana umuntu bafite icyo bamukuraho biraza kugenda bitaha. Nanone nkavuga nti ni imitego Amerika irimo yishyiramo, kuko niramuka idakoze ibyo yahagarariye bisinywa nayo irabibaye umugambanyi. Akaba ariyo mpamvu mbwira abantu batuye akarere k'ibiyaga bigari ntimurebe neza iyi Amerika nayo ntabwo tuyishyira amakenga. Ni gute mu masezerano y'amahoro bavuga bati RDF igomba kubanza ikava aho yafashe kubera ko niho habarizwa FDLR, noneho Congo na Etazini bakajya mu ruhando rwo gufata iyo FDLR kuyinetraliza. Ubu noneho hakaba hari mwasabwa Congo ko igomba kunetraliza iyo FDLR. Ese tuvuge nk'ubu ngubu u Rwanda ruramutse rwibuka bavuga ati muza n'abo bantu, murumva rubanda ko badusigaye he? Kandi Congo yahita ibafata aho batwara bakabajyana mu Rwanda. Hari umuntu agiye kuvuga ati Nations Unies yabaporoteje. Nations Unies ntabwo ishobora guporoteje bamaze kugera i Kigali. Bayingabire Victoire baburiye muri gereza, abantu bakoze imyigaragambyo bagize gute, Nations Unies ziraho, droit de l'homme ziraho. Nuvango rero aha hantu kanyoni kanjye harimo umutego ukomeye. Nimutareba kure mugashyira intwaro hasi, igikaniro ejo nacyo narabwira bishobora kuzamera nka bimwe by'ikamina, bikazabera nka bimwe bya San Gidio muhora musaba bakabajyana mu biganiro, mu gutaha bakabategera mu nzira. Fisi baza yaheze hariya, nta muntu yishe, yaravuye mu biganiro. N'abandi badirija bagiye babura bahagarariye rubanda nyamwinshi. Ibyo byose bikorwa nande nabo bagashaka baki batuzana mwaya ibintu by'amacenga by'amategeko. Natwe rimwe na rimwe tujye tubiviyora. Ese kubera iki nta muntu ukina iyo politike cyangwa se ushaka kurokora rubanda udashobora kwiyopoza kuri Amerika akavuga ati ngiye gukorana n'Abarusiya n'Abashinwa, dore ubutaka n'ubwacu? Ntabwo muzi ko Abarusiya n'abaribo bafashije abantu ibihugu hafi ya byose muri Afurika kwibohora? Abarusiya, Union Soviétique niyo yafashije ibihugu Afurika, ibyinshi mu bihugu muri Afurika niyo bifashije kwikora mu maboko y'abakoloni. Kuki abantu badasubira kuri gakondo? Biterwa n'iki? Kuki abantu badasubira ahantu baturutse? Ahubwo kubera amadolari y'Abanyamerika abantu baba bashyize mu bufuka, ukumva udakoranye na Amerika utaba umuntu. Ubu se Tanzania ko bakorana n'abantuze n'Abarusiya, hari ikintu mubona babaye? Nubwo nabo bazungu bo batigeze bahava kubera barwanye bumvikanye bakagenda bakongera akagaruka mu yindi systeme, ariko ngo hari icyo babaye. Ubu se Burundi ko bukorana n'Abarusiya mubona hari icyo babaye? Za Mozambique ko mubona bakorana n'Abarusiya mubona hari icyo babaye? N'Abashinwa 99% ibintu bigurishwa iriya za Mozambique ni n'Abashinwa, nibo bafite isoko mpuzamahanga. South Africa ngira ngo murahabona, buriya ntuze Cyril Ramaphosa yatambutse akajya kuvuga ijambo mu kindi gihugu, nuvuga ngo n'Ubushinwa baba bumutumye nabo Barusiya bavuga bati genda duhagararire hari. Kuki dukunda abantu bahora baducenga? Rero numvise ngo hari ntabwo nako nakwirwa njya mu bintu byinshi, ariko nyaboneka abantu muduhagarariye ku ruhembe rw'ikaramu, mwandike neza, musinye ibintu bimeze neza, nyaboneka bitazaba ibyo muri 93.
akaba ari umuhungu wanyu Birindiro. Kora subscribe, ukore like, usharing ikiganiro kugira ngo ibintu bigende neza.